Yesu ashimwe bene data, ndabasuhuje amahoro y'Imana abane namwe. Tugeze muri wa mwanya mwiza wo kuba imbere y'Imana, tugiye gutangira dusenga. Data, mu izina rya Yesu turagushimye, tugushimiye kuri mwiza, tugushimiye kubana natwe ibihe byose. Cyubahiro ni icyawe. Tugeze imbere y'ubwiza bwawe, duciye bugufi, tweze tuboneze rwose, tweze ibyaha n'ibicumuro. Mu izina rya Yesu Kristo, ukimara kutubabarira ubane natwe muri uyu mwanya wo kuririmba, twemereye indirimbo ikubera umubavu uhumura neza. Kandi uyu mwanya uba umugisha ntube impfabusa. Mu izina rya Yesu Kristo tumenye Mwuka Wera kugira ngo anze ateke mu ruhande rwacu. Urakoze kumvishe gusenga, tubisenge twizeye mu izina rya Yesu, amen. Tugiye komeza turirimba indirimbo y'121 mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Yesu niwe mucyo wanjye, amurikira inzira, nemera intege nke zanjye, nizera kwandengera. Amurikira inzira, amurikira inzira, nemera intege nke zanjye, nizera kwandengera. Yesu niwe ncungu yanjye, koko yarampfiriye, niwe byiringiro byanjye, niwe wambabariye. Koko yarampfiriye, koko yarampfiriye, niwe byiringiro byanjye, niwe wambabariye. Koko yarampfiriye, koko yarampfiriye, niwe byiringiro byanjye, niwe wambabariye. Yesu ni umpa amahoro, atuma nkiranuka, ajya mu bugingo nabwo bunkiza ibyaha iteka. Atuma nkiranuka, atuma nkiranuka, ajya mu bugingo nabwo bunkiza ibyaha iteka. Atuma nkiranuka, atuma nkiranuka, ajya mu bugingo nabwo bunkiza ibyaha iteka. Ishyuye n'imyenda yanjye, hangura amaraso ye, yanteguriye gakondo mu bwami bwo mu ijuru. Hangura amaraso ye, hangura amaraso ye, yanteguriye gakondo mu bwami bwo mu ijuru. Hangura amaraso ye, hangura amaraso ye, yanteguriye gakondo mu bwami bwo mu ijuru. Amen, amen. Umuririmbyi aratubwiye ngo Yesu niwe mucyo wanjye, ngo amurikira inzira, ngo nemera intege nke zanjye, nizera kwandengera. Ngo amurikira inzira, ngo amurikira inzira, ngo nemera intege nke zanjye, nizera kwandengera. Imana ishimwe. Bene data, Yesu niwe mucyo wacu, niwe utumurikira buri munsi. Iyo udafite Yesu Kristo mu buzima bwawe ngo akumurikire, ubuzima bwawe buba bufite icyo bubuze. Iyo udafite Yesu Kristo mu buzima bwawe ngo akubere urumuri, akugende imbere, ni ukuri ubu uri guhomberwa. Imana itugirire neza. Yesu niwe mucyo wacu, niwe utumurikira inzira tunyuramo tugatambuka, nubwo twanyura mu bikomeye, nubwo twanyura mu ntambara. Iyo turi kumwe na Kristo dutambuka dushikamye, dutambuka
dufite imbaraga kuko turi kumwe n'umugabo ukomeye. Imana ishimwe. Mwene data unkurikiranye, ndakwinginga kugira ngo wemere kumurikirwa na Kristo, kuko numurikirwa na Kristo ubuzima bwawe buzagenda neza. Numurikirwa na Kristo imibereho izahinduka. Numurikirwa na Kristo ntabwo uzajya mu bidafite umumaro, ahubwo uzagendera mu rumuri kuko nawe ari urumuri. Imana itugirire neza. Ngo nemera intege nke zanjye, ngo nizera ko andengera. Bene data turi abanyantege nke, turi abanyantege nke ntidushoboye, ariko ni byiza ko tujya duhora imbere y'Imana tukayisaba imbaraga, tukayisaba inkomezi kugira ngo dukomeze uru rugendo. Imana nayo irabizi ko turi abanyantege nke, ariko nimureke tujye tuyiba uruhande, tuyegere kurushaho kugira ngo iduhe imbaraga, kugira ngo iduhe imbaraga zo gukiranuka no kwirinda ikibi. Imana itugirire neza. Nta muntu wakishoboza, ariko dufite Kristo byose bigenda neza. Ni ukuri iyo umuntu afite Kristo akora ibikomeye kandi agakora ibihambaye. Imana itugirire neza. Ngo amurikire inzira, ngo nemera intege nke zanjye, nizera ko andengera. Bene data turi abanyantege nke, ariko turashima Kristo ko ajya turengera. Turashima Kristo ko ajya dufata ukuboko. Turashima Kristo ko ajya agendana natwe. Oh haleluya. Imana ishimwe. Imana ihabwe icyubahiro. Ngo Yesu niwe ncungu yanjye, ngo ko yarampfiriye, ngo niwe byiringiro byanjye, niwe wambabariye. Ngo koko yarampfiriye, ngo niwe byiringiro byanjye, niwe wambabariye. Imana ishimwe. Bene data, Yesu ni incungu yacu. Yesu yaradupfiriye kugira ngo tutarimbuka, ahubwo duhabwe ubugingo buhoraho. Imana ishimwe ko yatwohereje umwana wa Yesu Kristo kugira ngo aducungure. Oh haleluya. Twari dupfuye rubi, twishwe n'ibyaha n'ibicumuro, ariko Imana ituzurana na Kristo, none ubu turi bazima. Oh haleluya. Imana ishimwe. Ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo nagusanze wigaragura mu ivata ryawe, ngo ndakubwira ngo baho. Ndongera ndakubwira ngo baho. Imana ishimwe ko yongeye kuduha kubaho ubwo twari dupfuye tuzize ibyaha n'ibicumuro. Imana ishimwe ko yaduhaye umwana wa Yesu Kristo akaza akadupfira, akatubera ibyiringiro kandi akatubabarira. None ubu ngubu turi abana b'Imana. Oh haleluya. Turi abana b'Imana, ntago tukiganyira kuko dufite umucunguzi, kuko dufite umurengezi. Oh haleluya. Imana ishimwe. Imana ishimwe ko twongeye tukabaho ubwo twari dupfuye, twarongeye turazuka. Oh haleluya. Imana yaduhaye impano, ariwe mwana wa Yesu Kristo. Ntago ari kubw'imirimo kugira ngo hatagira uwirarira, ahubwo n'ubuntu Imana yatugiriye. Bene data, ndagira mbabwire ngo ubu buntu twagiriwe twe kubupfusha ubusa, ubu buntu twagiriwe twe kubutesha agaciro, ahubwo buduye gukora ibyiza no gukiranuka kugira ngo tuzabone iherezo ryiza. Imana ishimwe. Imana ihabwe icyubahiro. Ngo Yesu ni umpa amahoro, ngo atuma nkiranuka, ngo ajya nk'ubugingo nabwo bunkiza ibyaha iteka, ngo atuma nkiranuka, ngo ajya nk'ubugingo nabwo bunkiza ibyaha iteka. Imana ishimwe. Yesu Kristo niwe uduha amahoro. Umuririmbyi yuzuye umwuka aravuga ngo amahoro Yesu aha abantu be, ngo ntagira akagero, ngo ntarondoreka, ngo nutayata ntago wayakurwaho. Mwene data, ndagira nkubwire ngo amahoro Yesu aha abantu be ntagira akagero kandi ntarondoreka, nutayata ntago wayakurwaho. Ni ukuri, nimureke tugume muri Kristo kuko tuboneramwe amahoro. Kandi bene data, ndagira mbabwire ngo Kristo uretse ko yaducunguye ni n'inshuti yacu ya bugufi. Nta muntu wagendanye na Kristo, nta muntu wimitse Kristo mu buzima bwe, nta muntu wimitse Kristo mu mutima we ngo akorwe n'isoni. Niyo mpamvu mbinginga ngo mwimike mu mitima yanyu, nanjye mwimike mu mutima wanjye. Ni ukuri ndababwiza ukuri, ntago muzicuza kuko ni amahitamo meza, kuko Yesu Kristo niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Ntawe uzajya kwa Data atamujyanye. Kandi ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo ufite uwo mwana niwe ufite ubugingo, ngo ariko udafite uwo mwana w'Imana nta bugingo afite. Imana itugirire neza. Nimureke Kristo tumugire uwa mbere mu buzima bwacu, tumugire uwa mbere, tumwimike. Ni ukuri mu bintu byose nitumugire uwa mbere,
ntabwo tuzakorwa n'isoni kandi ibintu byose bizagenda neza. Ikiruta byose tuzabona n'ubugingo buhoraho. Imana itugirire neza kandi ikomeze itwiteho. Ngo yishyuye yamye n'imyenda yanjye, ngo angura n'imyenda yanjye, angura amaraso ye, yanteguriye gakondo mu bwami bwo mu ijuru. Ngo angura amaraso ye, yanteguriye gakondo mu bwami bwo mu ijuru. Oh haleluya! Imana ishimwe. Bene data, Yesu Kristo yatwishyuriye ya myenda yose. Ubwo twari dupfuye tuzize ibyaha n'ibicumuro, ubwo twari tuzize oh haleluya, tuzize ibibi twagendeyemo, ariko Kristo aratwishyurira, aremera ajya ku musaraba kugira ngo tudapfa, kugira ngo tutibagirana. Aragenda ajya ku musaraba, arabambwa, arakubitwa, arashinyagurirwa kubera wowe, kubera njyewe. Ubwo buntu twagiriwe nimureke buri munsi tujye tubuzirikana, tuzirikane yuko Kristo yatuguze amaraso ye. Oh haleluya! Kristo yakuguze amaraso ye mwene data, Kristo yanguze amaraso ye. Nimureke buri muntu wese anezerwe kuko Yesu yatwishyuriye ya myenda. Oh haleluya! Imana ishimwe. Yemera kumena amaraso ye ku bwawe no ku bwanjye. Nimureke rero ntitumupfire ubusa, ahubwo duhore tumuhimbaza mu mirimo myiza, mu gukunda abandi, mu gusura abababaye, mu gukora ibyiza, mu gukiranuka no mu kwera imbuto zikwiriye abihannye. Imana itugirire neza. Kandi ngo yaduteguriye gakondo, ntago ari icyo gusa, ntago yaducunguye gusa, ntago yatwishyuriye imyenda gusa, ahubwo ngo yaduteguriye gakondo. Oh haleluya! Imana ishimwe. Mwene data, nawe ndakwinginga kugira ngo uharanire kuzajya muri iyi gakondo, kuko iyi gakondo iraharanirwa, n'ijuru riraharanirwa. Ntabwo ari ugupfa kugenda ngo umugabo nta bwenge, ngo yagiye nta rwandiko, ngo agira ngo azinjira nk'uko abandi binjira. Imana itugirire neza. Bene data, hari urwandiko rugomba kuduherekeza, hari urwandiko dukwiye kwitwaza. Urwo rwandiko ni imirimo myiza, ni ugukiranuka, ni urukundo, ni ukwirinda, ni ukugira ingeso nziza, ni ukugira ubugwaneza, ni ukugira ibyishimo, ni ugushima Imana. Ibyo byose ni rwo rwandiko tuzagenda twitwaje. Mwene data unkurikiranye, ndakwinginga kugira ngo utangire ubu, aho utabigenje neza, aho utashatse urwandiko, utangire uyu munsi urushake, kuko muri iyi si turabashyitsi. Iyi si ntago tuzayihoramo, hano turacumbitse, iwacu ni mu ijuru, kandi ngo ntawe uzi umunsi n'igihe. Niyo mpamvu nkwinginga mwene data kugira ngo uhore witeguye. Ba maso kandi usenge, nanjye mbe maso kandi senge, kugira ngo ubwo Kristo azaza gutwara itorero utazasigara. Kuko ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo babiri bazaba bari mu murima bahinga, ngo umwe ajyanwe undi asigare. Babiri bazaba bari ku buriri baryamye, umwe ajyanwe undi asigare. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo uhore witeguye kandi ube maso, urwanye Satani azaguhunga, wegera Imana nayo izakwegera. Kuko icyo Imana idushakaho nuko tuzabona iherezo ryiza, icyo Imana idushakaho nuko tutazarimbuka, ahubwo tukabona ubugingo buhoraho. Kuko ijya kutwereza umwana wa Yesu Kristo, niwe mugambi yari ifite. Ariko mwene data, nagira nkubwire ngo niba warutanye cyangwa bugufi usaba Imana imbabazi, Imana iracyari ku ntebe y'imbabazi, iteze amaboko ngo yakire umuntu wese. Na wa mwana w'ikirara yaragiye arasayisha, ariko umunsi umwe yitekereza aravuga ngo nubwo nacumuye kuri data no kuyo mu ijuru, ariko nkwiye kujya gusaba imbabazi. Umwana yaragarutse, Isi aramubabarira, aramwishimira. Data wa twese rero nawe aragushaka kandi aragukunda. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo aho waba waragiye mu bidafite umumaro, aho waba waratanye, aho waba waragiye kure y'Imana, ca bugufi, irakubabarira. Imana ibamera umugisha. Sinabura kubwira n'umuntu utari wakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, mwakire, kuko Yesu Kristo niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Ntawe uzajya kwa data atamujyanye. Imana itugirire neza kandi Imana ikomeze ibagenderere. Reka dushime Imana kubw'ubutumwa bwo mu ndirimbo. Data, mu izina rya Yesu turagushimye, tugushimiye ineza yawe n'urukundo rwawe. Oh haleluya! Imana ishimwe, tugushimiye ubutumwa bwo mu ndirimbo. Umuririmbyi aratubwiye ngo yishyuye n'imyenda yanjye, ngo angura amaraso ye, ngo yanteguriye gakondo, ngo mu bwami bwo mu ijuru. Oh haleluya!
haleluya. Data mwiza turagushimye ko watwereje Yesu Kristo umwana wawe w'ikinege kugira ngo tutarimbuka ahubwo duhabwe ubugingo buhoraho. Haleluya. Kristo yaraje arakubitwa, Kristo yaraje arashinyagurirwa, Kristo yaraje arabambwa kubera njyewe ndetse na bene data. Ni ukubera urukundo wadukunze, ariko nyuma yaho amaze kutwishyurira imyenda yose twari dufite, arangije adutegurira gakondo yo mu ijuru. Haleluya. Mwami Imana, komeza uduhe gukiranuka, komeza uduhe gukora ibyiza kugira ngo iyi gakondo yo mu ijuru tuzayitahe. Abankurikiranye ndabasengeye mu izina rya Yesu, nabo baye kwitwara neza, baye gukora ibyo ushaka, baye gukiranuka, barinde kwiyandurisha iby'isi, barinde uburangazi mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga z'Imana zibane nabo, ukora kw'Imana kubane nabo, abarwayi bakize, abafite inimba n'agahinda bamahoro mu mutima, abihebye bagarukeho mu izina rya Yesu Kristo. Aya masaha dusengeye umurimo wawe, ngabanya barimbuka wongera bakizwa mu izina rya Yesu Kristo. Batarakumenya baye kukumenya. Haleluya. Abadahinduka ubahindure, abari bacitse intege bongera imbaraga mu izina rya Yesu. Batari bakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo, ubaye kumwakira, ko twamaze gusobanukirwa ko ari we nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe uzajya kwa Data atamujyanye. Niyo mpamvu nsengeye abatari bamwakira kugira ngo baye gufata umwanzuro. Mana, dusengeye ababyeyi bategereje urubyaro, biteho Mwami Imana, ubiyereke nk'uko wiyeretse Hana ubwo yasengaga agasengana umubabaro, arira cyane ahiga n'imihigo, urangije wumva gusenga kwe umuha icyo yasabye. N'ababyeyi ndabasengeye baremera igitangaza. Urakoze ko wabanye natwe, urakoze ko utaturetse. Icyubahiro ni icyawe ubu n'iteka ryose. Amen, amen. Mwakoze cyane. Imana y'amahoro ikomeze bampera umugisha kandi ikomeze ibiteho, buri wese uko ayikeneye ayibone, ariko ikiruta byose ikomeze barindira ubugingo kuko nibwo buruta byose. Naho butaha. Bye.